tubayeho nabi mu buzima ubu ngubu turyama hano hanze cyane abanyerondo bakadukubita nta cyerekezo ku ngufu igo nta cyerekezo tugira birirwa batwirukankana nkaho tutari abanyarwanda kazi nawe bantu n'umujura ukamwiba mbere yo kujya akwibe akaza ashaka ngo ituru ngo niki niki se nk'abantu basi nimujya muza tubaha amakuru yacu namwe mpamvu ufite icyo muri budufasha ariko njyewe njye ndinda rwose ntacyo nababeshya byiburiyo nagize amahirwe nkabona nk'ibiceri nta muntu ujya undengereza inote ya bitatu arega bitatu ni menshi amafaranga umuhede akorera umunsi wose ariko nayo aba ari ku mahirwe uje ni ujya gihumbi ni cyo dusaba ni umusaza wacu Paul Kagame kuko twaramutoye tuzamutora twongere tumutore tuzamutora twongere tumutore ni umusaza wacu ibyo yakora yaduha ubufasha nk'uko tubimusabye nta kibazo Murao neza nshuti bakunzi ba Sky Post TV aho mudukurikirana hose muri America, Europa, Asia, Oceania ndetse no muri Africa. Twizeye ko mumeze neza. Aha turi rero ni mu murenge wa Muhima aho bakunze kwita De Bandi ubona ko hahindutse ariko nanone urugendo ruracyari rwose ubu batubiye ko basiga bahita De Gentil ni mu mudugudu wa Tetero. Nanone nubwo ubuzima bwabo butameze neza aho arimo abatubwira yuko bakora uyu mwuga w'uburaya bitewe n'imibereho mibi harimo n'abakomeretswa nijoro harabarara hanze arabatubwira yuko banahohoterwa n'abashinzwe umutekano usibye ko ku ruhare rw'abashinzwe umutekano nabo bafite ukundi babivuga rero tugiye kumva ubuhamya bwabo butandukanye kugira ngo dusangire amakuru nitwa Nyirabagenzi Solange nkabanuye mu uyu mudugudu w'Itetero kagari n'umurenge ni mu ndamutse murenge ni muntu iganda ne ni muhimu kuntu hano tubayeho kuntu tubayeho mana tubayeho nabi pe icyo dukeneye twebwe dukeneye ubufasha nk'ubu urafata igishoro cyawe ukarangura ukajya gucuruza bakagufata bakakwirukankana nk'ubu njyewe nta mugabo ngira ngo aramfasha n'uwaneye iyo nda yaragiye sinamubona none senge nzabaho gute umuntu anacuruza bakamwirukankana bakamufata bakamwambura utwiwe kaba na ngombwa ko badukubita nk'ubu njyewe mvuye mu bitaro barankubise banyambuye n'imari zanjye si ibyo bintu tuzakomeza kubyihanganira cyangwa dukeneye ubufasha vuga neza uwagukubise ni ryari yagukubitiye iki wajya mu bitaro gute uhavuye ute yagiye mu bitaro ute yanyambuye imari yanjye ngiye mu bwira ati mbabarira umpe imari yanjye ngiye yaramfashe arankubita n'umudaso ntabwo nzi amazina ye arankubita njya kwa muganga kubera imana ndataha najeje nibwo navuyeyo nari meze nabi wari umaze ibyumweru bitatu yagukubise unatwite yes wari ukubiye bitaro ku Muhima aho narindi imibereho imeze ite muri rusange imibereho yanjye ni mibi rwose mbayeho nabi nirarira hano ureba aha niho nirarira umaye ijana arifata kambwira ati mu byakira ajya kunywa agakoma uri umubyeyi ese ubu nzagoma mw'ubu buzima nsaba ijana nsaba 200 nsaba 500 nanu wayaguha ubwo ibyo bintu bibaho turasaba ubufasha mudufashe kuko tubayeho nabi ntabwo tubayeho neza mu mwanya twahuye nawe wikoreye amazi arakunanira n'ubu ukiri umukobwa ariko biragaragara ko utwite ukabona tubwiye yuko utazi n'umugabo n'uwaguteye inda ese kurara hanze uraraguza ntagiye bibaho ko umusore uwo ari we wese wasinze cyangwa n'undi mugabo waba wiyubashe aba akeneye kumuha ku bintu bakaba yakujyana oya ago nabyemera ago nabye bwose yanjye anjyanye akanyicana n'urubyaro rwanjye bagabo b'iki gihe n'abagome ashobora kunjyana kamotora da none si byo mvuga si byo ashobora kunjyana kamotora atitaye kukomeza aho se siyo mpamvu waba utinya kuba washaka ugahitamo kwirahira hanze kubera nta kizere ufitiye abagabo aha nta
agari ugupfa kwizera umugabo wese ubonye ngo umugiyeho niyo yaba ruguha amafaranga ntabwo wapfa kumwizera n'ubundi ugenda wikandagira genda uvuga ati n'ubundi uyu mugabo ni namuha ibyo ashaka aranyice araniganyice atitaye ukomeze ubu bugome se urabona buturuka kuki ugome aha abagabo b'iki gihe sha banadukubita tutabazi shora kuza akagukura hano akakujyana mu gatyata akubwira ati se wampaye wamwima akakunigira mu nzu bikaba ngombwa akakwica none se ubwo nzajyana n'uwo mugabo ntamwizeye azanyica none se azaba anyisha ndi njyenyine cyangwa azaba twishe turi babiri icyo dukeneye ni ubufasha natwe tukabona imikorere tugakora tukitunga nk'abaturage ese wabaza ubuyobozi bw'umudugudu cyangwa se ubw'akagari imyitwarire yanyu ese murabegera ese niki muganira ese murabaturage beza ku buryo umuntu yabagirira icyizere abahaye n'icyo gishoro mutajya mu businzi cyangwa mukomeza uburaya nta kibazo mwababaza ntacyo bitwaye njye mbonye igishoro nakora rwose nkakura amaboko mu mufuka nkikorera nkamenya ko ndi kwikorera nkorera n'umwana wanjye ko nicyo kintu cya mbere dukeneye ibyinda ehe byinda ni birebire nanjye byarantunguye kuba yarayinteye yayinteye nyishaka ariko nawe ahari aricuza nawe narabimubwiye ahari hose aba yicuza ababwiye ko kugira ngo yongere kumbona nzamujyanira ariko izamugezaho kugerayo ni makeya kuko nanjye agahinda nera karenza k'abandi ndaburara nkabwirirwa nangaburira akahari ndahazi iwabo ndahazi naho ngomba kujyayo kuko nta kintu amariye nubwo wifuza kugira imibereho myiza ese ku ruhande rwawe urabona nta gipfa ese uri muzima ku buryo rwose waguha iyo nkunga waba nyampinga rwose ubereye u rwanda cyane rwose nakora cyane nkakura amaboko mu mufuka nkamera neza utubwiye ko hari umugabo umwe mu bashinzwe umutekano wakwambuye ese ibintu yakwambuye bingana gute ese watanze ikirego arega hehe se aburega akabura uburegera yakwambuye iki inyambuye inyanya na karoti bifite agaciro k'ibihumbi birindwi ese ibyo birindwi washobora kwishyura mu nzu birindwi se ubu wakwishyuramo inzu ute si inzu zinako zihenze ubu inzu y'inaha ihagaze 30 ubusize 30 nzazikura he nazikura he ntago nazibona tereka niba muzamwanera inkunga nkayabona nkabona uburyo nanayishyura mvuga ati mfite icyo gukora nkabona ayo mafaranga yo kwishyura iyo nzu ubu rero tuvuye mu matora perezida wa repubulika kandi uramushyigikiye waramutoye 99 n'ibice birenga ese muri iyi myaka itanu agiye kuyobora niki rwose ukeneye kwikosoraho ese n'icyo umusaba gifatika kugira ngo nawe imibereho yawe ibe myiza ube mu rwanda wishimiye kubamo icyo musaba ni ukudufasha rwose akadukura mu byo turimo kuko tubayeho nabi akaduha ibyo bishoro tugakora rwose tugakora amaboko mu mufuka kuko turashonje rwose icyo dusaba ni umusaza wacu Paul Kagame kuko twaramutoye tuzamutora twongere tumutore ni umusaza wacu ibyo yakora yaduha ubufasha nk'uko tubimusabye nta kibazo nitwa Banege Maria kandi umubyeyi w'imyaka 47 aba naraturutse mu karere ka Muhanga mu majyepfo njye nahagurutse nze gushakira abana banjye imibereho nta gishoro gifatika nari mfite naje mba umuzunguzayi ariko narahageze ibyo narinzanye bikajya binyagwa uko bwije uko bukeye twe twabazaga ngo ese ibintu abanyarwanda bakorerwa nk'abazunguzayi turi abanyamahanga igihugu n'igituzi ibintu badukorera perezida wacu arabizi nabizi icyo kintu turashaka kugira ngo uzagende utubere umuvugizi kuko turarenganywa bihagije ibyacu barabinyaga si tuzi aho bijya turakubitwa ntituzi icyo dukubitirwa
dora twirukanka tumeze nkaho tutari abanyarwanda turagira ngo utwarize nk'abazunguzayi twanze uburaya twanga ubujura twanga kugira ngo tujye kwiba iby'abandi ukaza ukagenduka turi umuntu 5000 kugira ngo bashe kubona imibereho y'abana bawe kugira ngo babeho kugira ngo bashe kwinjura ubamo ariko ibyasu bikagenda binyagwa tutazaho bigana kandi ndahamya yuko nibyo bajyana bitashobora kuba bigera ku kagari cyangwa ku murenge cyangwa ku karere turakubitwa bihagije twabuzeho twabariza twabuzeho twabaza twabuzeho turenganura mubyeyi turumva agahinda mufite mutubwiye urugendo rwanyu ukuntu mwavuye mu majyepfo muje gushaka imibereho y'abana ariko uziko harimo gahunda za leta zitandukanye bajya bavuga ko abantu abazunguzayi bagomba kwibumbira mu masoko atandukanye mu buri karere ese mwarabigerageje icyo ndakivuga twarabigerageje dufite n'ibibanza ariko igishoro baduha ntago gifatika ubuse nk'umuntu bamuha 50,000 wabiranguramo iki ni igiki yarangira bakaza bakanayakwambura ese ni bande bayabambura ese abo bantu babambura hari ikintu wamupfa cyangwa se babasaba ibintu noneho mwabibima bigahurira hamwe twebwe ko tubibona nk'amaso y'abanyarwanda cyangwa uko tubona turenganywa ibyacu bijyanwa iyo twitegereje nk'abana b'abantu cyangwa tugategereza nk'umuntu ukuntu twakwa ibintu byacu atari abanyarwanda twakwahubwo ari ingegera hari ziri mu gihugu gitazi none urumva icyakorwa ni iki ese muri mu bantu proforme twese hamwe yahaye amafaranga kugira ngo namwe mwiteze imbere mukamuvuga ngo ni make nano babongera yandi cyangwa se izo mfashanyo izo nkoni zirabageraho ngewe ni yari yanjye ariko harimo abayafashe ariko bigaragara ukabona ko igishoro ari gikeye nta kintu cyarangura pe 50,000 ntacyo byarangura ntiwarangura igitunguru ntiwarangura ibasi y'inyanya ntiwarangura iki 50,000 ni amafaranga make cyane mwifuza ko baba angahe ariko rero kesi yawe iratangaje wenda na 50,000 baraguha ariko urimo urayagaye urumva atari ikibazo none se wifuza ko wabona angahe na ngewe icyo mvuga ni uku nguku gusa na 50,000 wakoresha ukazamuka ariko niko niyo munga barayiduhaye cyangwa bahe bagenzi bajye nta n'ikibazo mugenzi yazamutse nawe urazamuka kuko ubu ubonye fondasiyo yo kuvanga nange iyo ngozi nyirukanye ifate ahubwo nge ko numva abandi ba mama badafite icyo muvuze se mugire icyo mutubwira na mwe ku kibazo mufite cy'imibereho myiza cyane nta mibereho myiza mfite ubanza twibwira amazina yawe nitwa Nyemana Josephine nuka mu murenge wa Rurindo akagari ka Murambi umurenge wa Rurindo akagari ka Murambi nokuva ngo ngewe ndumu mama abwaga ivipi bite n'ubuzima nari mbayemo ariko nkaba ndi umu mama urera abana batandatu nabyaye ariko ubu tuvugana banywe muri VIP hantu mu karere ka Rurindo umurenge wa Murambi akagari ka Bubango ni ukuvuga ngo ahubwo ngize amahirwe kubabona kuko ngene nabo uzamvugira ikibazo cyanjye kuko ni ibintu bimbabaje nimba narahawe n'ubuyobozi bakantoranya mu mudugudu bwa mbere bakabona ko ndi wa muntu ubayeho nabi kandi babona n'ubuzima bwanjye n'uburwayi bwanjye babuze ariko naje gukurwa muri VIP ntaho ngira ntuye ndi wa muntu ubayeho ncumbika n'amafaranga w'amaga 2021 nishyuragamo inzu nkodesha kugira ngo nderemo b'abana ubu tuvugana mu bana batandatu nsigaranye wenda nta n'umwana ukiri mu ishuri kubera yuko nta buzima mfite bwo kubaho n'aya mafaranga bayankuyeho umukuru w'igihugu Paul Kagame icyo musaba ni uko bamahomba nkatungiramo abana banjye kandi nanjye bakaraba imbaraga mfite n'ubuzima mfite byibuze bakagira wenda niyo banshingira agatanda imbere y'umuryango aho bampaye byamfasha byibuze sinongere gusabiriza usubiramo amazina yawe utubwira akarere umurenge nyina Habimana Josephine umurenge wa Murambi akagari ka Bubango akarere Karurindo Nyampinga nawe ugerageze utwibwire utubwire n'imibereho yawe uko ubona aka kanya anyeti wa Sanje mfite imyaka 27 njye nk'ubuzima ibyo anje
njyewe nagiye mu buraya nabwifuza mu buraya nta nyungu nigeze nkuramo ese nka leta nibidufasha kwere kano kaguru kanjye kakabaye kakimeze gutya wabaye iki yange ni moto yangonze niyigeze fatwa ese ndajya kwa muganga bakambira kukirangamano yanjye pe narayitaye ndi kugerageza narabigerageje nubwo igiye gusohoka ndagera kwa muganga bakambira ati ngo nimbanze ngo nerekane iki ngibishingiyeho mama wanjye yarapfuye ariko mu gupfa ntago bigeze badukura kumugereka kuko ku cyiciro kuko nge nari ndi kumugereka ku cyiciro njyewe ikintu mfashe basi nibankure mu rugo niyishyurire ese nka poroka mu karere ni muwe murenge mu kai kagari muwe muduguzo akagari akarere ka Nyarugenge aha Nyarugenge umurenge wa muhima aka umudugudu wa Tetera se nkamwe njyewe akagari ni Tetera none se uyu mugabo ukora ubona nk'amafaranga ku munsi uyu mugabo ukora ubona nk'amafaranga angahe ku munsi utubwire n'inzitizi ugenda uhura nazo anje kuko bigaragara ko ujya kubitwa cyane njye muramuhotewe ari abanyerondo usibye umugabo wenyine ntangamwo ubuzima cyangwa we kugira ngo anyiranuke umukuru w'abanyerondo rusengeza niwe muntu yasanze ejo bundi bari kunkubita abari we muntu unyitangira sinari nibye sinari nagize ute niwe waje aravuga ati se anje kubona bagiye kukwica uko bitegwe iki nta kintu mbona apfuye nabo habe na kimwe urabaha bakakwishyura si bakanagukubita yego ko mana kunkubita gusa baguhangaye byiburiyo nagize amahirwe nkabona nk'ibiceri nta muntu ujya undengereza inoti ya bitatu arega bitatu ni menshi amafaranga umuhege akorera umunsi wose ariko nayo aba ari ku mahirwe uje ni ujya gihumbi none se nawuguha nka bitanu none wanarangiza yarangara ukahita umutuburira akaba ari nayo ntandaro yo kubaho ukubitwa anje no ibintu mbona bikubaza kugira ngo nkugire inama mu buryo wakwitwara neza mu kibuga oke nda pe hari icyo mwanafashe pe kandi mwanamfashe njyewe ikintu byonyine ndi kwisabira ni ukunkura ku cyiciro cyo mu rugo kiriya cyo kizashoboka pe ni ugutegura amafaranga mu bitatu ariko ikintu twifuza anje ni iki none se mitereza ntukora akazi se uramugaye ni ugutegura bitatu bya mitiweli ahabona ubu ndava hano gikemutse nimba witeguye kuba wakwishyura bitatu ku kagari ndaturavugana n'akagari arahita bigukorera kuko nk'umunyarwandakazi wemerewe kubona mitiweli ukanivuza ariko tugaruke kuri iki kintu kijyanye no kugira ngo urabona ko hari agakobwa keza pe ese waba ufite umwana ese nawe urifuza umwana ndamufite nawe pe umwana ndamufite abana nase ariko wumveho ntaki ajyaba ntago yananuga nanditse ntanubwo yanditse mu ndangamimerere pe mu rugo iyo agwaye ndabyimenyera cyangwa niba nabonye nayo mafaranga papa akabyimenyera ese nka leta papa murabana reka aranutse yanaye ndobo nashaka kubaza rero akabazo k'amatsiko anje ibyo tugamije uzi ko tumaze manda y'imyaka irindwi tukaba tuhatoye perezida Paul Kagame yongere atuyobore imyaka itanu iri imbere niki wasaba anje kugira ngo nawe ugire ubuzima bwiza nk'umwari w'u Rwanda utazahorana ibikomere cyangwa ejo bundi tuzasanga bagutsinze ku muhanda nicyo usaba gifatika ariko nawe uhereye kwikosora reka njyewe mbasaba ikintu kimwe urumva njyewe ndasaba inzu yo kubamo kuko nanjye ndarayisaba nde njye ntayo ndi bugu ndayisaba Paul Kagame
ikindi cya kabiri musaba ese wenda umuntu azacuruza itabi wenda ni fege pana mutabyumva mongo ni urumoge usanga uteretse hano baze bakwirukankana sibyo nuzajya ujya gucuruza za nyanya kandi waranguje amafaranga ngahe ibihumbi bibiri none bya bibiri byose urabihombye na twa tundi wari uri gucuruza uraduhombye mutubabarire pe ku izina ry'Imana y'Uhoraho mutarajya muvuga ati ntago tuba duhanganye n'ubuyobozi mutagira ngo we mutagira ati tuba duhanganye n'ubuyobozi ntagari uguhangana n'ubuyobozi anje ko tumva ko namwe ubwanyu umukuru w'umuga w'uburayo harije mu Rwanda ibyo ni ukuri ntagari ko kuri ahubwo kugwana twebwe baraduhohote kandi bitewe n'uwo mwajyanye nshobora guhaguruka hano twemeranye inoti ya bitanu sibyo warangiza twagerayo ukumva kutanyishyura ahubwo kankubita noneho mbere yo kunkubita abaturage babibona bitewe n'akazi nkora bahita bumva ko nyine wamwibye wamurangije mu buzima pe umuntu no kwiba umuntu ntago abariwe ababitekerejeho ahubwo dutegwa n'agahinda umuntu akorera abantu ese ni gute njyewe sibyo wendi uwo mubiri pe gikintu nababwira cyo ni uko nibera deo bandi banyita igira neza rozine ko mbayeho rwose njye nirinda no gupfa njye niko nabibabwira ubungubu njye nagize ihungabana ejo bundi baramfashe turi abakobwa bagera muri batandatu batujyana ngo bagiye kudufunga batugeje hariya ruguru yo kukinamba ngo nimba ari muri feruje penyaye ninywereye no ku nzoga nanasinze gusa nari mfite amafaranga ibihumbi bitatu abanyerondo batatu bari baduherekeje inyuma bari bana kumwe we yari yabivuyemo barambwira ngo nimbaherezemo inoti y'ibihumbi bibiri ngo banyere ukuntu bigenda ko inzu yanjye yari yasenyutse nanjye navuga ati nanjye nari ibi bintu byanjye biri hanze nta mutima mubi bibahereje ibihumbi bibiri barambwira ngo tugeze muri feruje niwo gutambya ati ngo manuka neza mu kumanuka nanjye ubwanjye sinzi ukuntu byagenze ndetse nisanga he ngo arasehashika namaze muri komi itatu abo banyerondo naho mvuriye muri komu nta n'ikintu bigeze bamfasha gusa umumeri aba bose bagenzi banjye nabo barabizi nkungu natanywereka ahantu nakubise umutwa dore nakwerekanye nari imeze nabi nari nanapfuye habe n'ubungubu nabwo sinumva neza none se umwe aba bayobozi ko nyine nabatanze ko n'abakomanda bose nari babwiye ahubwo birangiza bikabahesha bagahita babahesha perime yabo nta kintu bamariye mwamwe ubungu mwamfashe iki turifuza kumenya wowe ahubwo icyifuzo ufite icyakorwa kugira ngo ugire umutekano mwiza ni uko mwamfatira bano bayobozi bankoreye ibi ngibi nanjye bakanyishyura amafaranga yanjye yose nifuje nta n'ikindi ufite impapuro zo kwa muganga ntizifite cyane n'izo muri ribu utubwire abayobozi bifuza ko twafata babaraguhoteye ni bande tubonye ne kandi nanabavuze ni amazina yabo uwo nziwe ni Emmanuel ariko abandi babiri ni abanyerondo iyi cyane rwose ibyo turabikomere ko tuza kuvugana na n'ikibazo n'ikibazo cya Ange cya mituweli turahita tuvugana n'umuyobozi w'umurenge abwire kagari utanga amafaranga bitatu baguhe mituweli kimwe n'abandi banyarwanda dore ko n'igihe cya mituweli cyageze sirangira tariki 30 z'ukwa gatandatu natwe ubu ngubu dufite nshyashya ndibaza n'ibyo twavugaga ako natwe rwose nk'abantu basi nimujya muza tubaha amakuru yacu namwe mpamvu mufite icyo muri budufashe ariko njyewe njye ndinda rwose ntacyo nababeshya ariko nanjye mbabarira rwose uwo mugabo wese uragushimishije cyangwa se urashaka kuwuvamo cyangwa se nanone urashaka kubona ibyangombwa kugira ngo uwukore mu cyubahiro ndabifite njyewe by'uburaya ujya mbese ibyo by'uburaya ndabikeneye njyewe kugira ngo ukore nyine ufite uburenganzira bwawe uzabaza nta buraya nkeneye ukeneye iki ntegereje umugabo wanjye ngo amanze avi wa wani tute dukomezanye ubuzima twabanagamo njyewe nta n'umwaka urashira umwaka uzashyira mu kwa karindwi garuka nakuyemo ni ibikomere si ubireba se nawe mubanze mutubwire ibyo mukora munatubwire imibereho uko muyibona ahangaha ku muhima nitwa Iradukunda Clarisse
wacu ni mu karere ka Gisagara uvuga cyane nitwe radukunda Clarisse wacu ni mu karere ka Gisagara umurenge wa Save ku cyoza ariko mine cyanda tubayeho nabi mu buzima ubu ngubu turyama hano hanze cyane abanyeronde bakadukubita nta cyerekezo bakanafata ku ngufu igo nta cyerekezo tugira birirwa batwirukankana nkaho tutari abanyarwanda kazi ese ko muzehe twavuye kumwamamaza ejo mundi twamutoye araduko yagize icyatumarira natwe akaba yadukura hanze akagira icyatumarira natwe tukaba abanyarwanda kazi nkubaka kanya ndabwirirwa nka burara reba ukuntu nsa gukaraba kereka iyo ngiye muri mazi isabune mba nayibuze mukanya ubu abanyerondo turahura bampundagura nta kandi kamaro batugirira turasyaga twasyaga bakadukubita icyo dukoze cyose bakadukubita ubuse muri make kwebwe ntago turi abanyarwanda turakumva mama kandi ubu butumwa buragera kuri nyirubwite nawe ugira icyo utubwira yes nitwa Moza Denise ngende nakavukira hano muri tetero ariko uko bimeze kose mu myaka yashize yose umuntu yabaga ari indaya ariko cyane cyane yuko twavuga ko umuntu akakanye buraya atari bwa ahubwo ari indangamirwa turi indangamirwa za hano muri tetero twaranahavukiye ariko mu kwakira nabyo ni ishema yuko twaturutse mu mujyi wa Kigali cyangwa se tukaba twaranatutse hano ariko tumaze imyaka angaha tukaba tumeze kumenyera akagati gukara tunabona ibyo kurya iyo turiye n'ikirayi cya buri munsi turanyurwa ariko cyakoze ikintu dushaka byonyine nibura badushakiye amafaranga y'igishora uburangamirwa tukabuvamo bw'uburaya mu myaka 40 indaya ibaho gute cyangwa gute na gute icyo kintu ngiye nkavuga yuko badufata nk'angaha mu ndaya za tetero ahangaha muri uno mudugudu wa tetero ubuyobozi bukatugenera twese bakaduha amafaranga tukajya ku gishoro hari epfo tukajya mu bibanza kwa mutangana n'andi yose tugakora tukava mu buraya kuko tumaze gusaza tukazamuka neza natwe twiteza imbere kubera ko twajijwe kera ariko aka kanya ni ukwiteza imbere icyo kintu rero nicyo kintu giye nasabaga ubuyobozi bw'igihugu nkuko twamutoye tukamwamamaza tukaba tugira ngo inshingano ye ibe nziza ku buzima bwacu icyo nicyo dusaba amafaranga y'igishoro murakoze urabanza utwibwire utubwire aho utuye utubwire icyo ukora n'imibereho ufite aka kanya muri rusange amazina yanjye banyita Mukesha Imana Florence amaboko yanjye mvuka mu karere ka Gakenke amazina yanjye banyita Mukesha Imana Florence nkomoka mu karere ka Gakenke umurenge wa Janje yewe icya mbere na mbere akazi kanjye nkora noragura ibipipiri ikiro nyigurisha kuri 80 ariko muri ibyo byose niyo umuntu avuye kwisyagira ibyo bipipiri ukaza kugira ubona icyo kirayi uratereka ahanga abayobozi banga bagatangira bakadukubita nta kazi keza ngo dufite baratubangamiye ngo niba nta mafaranga dufite yo kubaha ibyo dukora ngo ntago ari byo kandi ngiye ikindi kibazo mfite nagiye mu kigo cy'ingororamuco nize Gitagata muri wa mwaka wa corona baraducyura baraducyura baducyura nta mpamyabumenyi baduhaye batubwira yuko impamyabumenyi zizasohoka mu burere dutuyemo kuva icyo gihe twarategereje twarahebye ndajya gushaka akazi bakambwira ati si ubwo twabwirwa n'iki ko waba warize nta mpamyabumenyi tweretse njye rero ikintu nifuzaga nize hairdressingi njye rero gusuka nyine ibintu byo muri salo njyewe rero ikintu nabashaga gusaba ni uko nabona iyo mpamyabumenyi nanjye byibura ako kazi nkakabona kandi ikindi
narabyaye nyimara kubyara umugabo arazantwara umwana amaze kuntwara umwana yamutwaye afite amezi atatu ubu haciyemo imyaka itandatu baramfashe bajya kumfungira hano ruguru Lagerette abayobozi babo barambwira ati ntago twakurekura tutaramenya ahantu umwana wawe ari barambwiye kandi ikindi turahita tukujyana mageragere kuko uraba wamwishe bamfunze ibyumweru bibiri birangiye barambwira ngo usohoka utahe narababwiye ati se ko mwambwiye yuko mugomba kumenya yuko ahantu umwana wanjye ari mwamuma icyo gihe nararaga hari epfo mu mugano Nyabugogo barambwiye ngo wowe nguri marine kubera ko nta bubasha nawe mfite umugabo twabyaranye yabaga yari ari iwawo nta bushobozi nawe mfite bwo kwishyura inzu nagangikaga mu mugano barambwiye ngo ubu aka kanya nta kindi kintu tuvugana nawe genda ujye gushaka umwana wawe mu mugano njye rero ikintu nifuzaga ni uko byose mwabidukurikiranira kandi n'abayobozi batubangamira nimba wisyagi iryo cupa wari wabitubwiye ahubwo ikintu turimo kwibaza urumva ko wize hairdressing ubumenyi uraba ufite nubwo turi mu gihugu kirimo gutera imbere yego impamyabushobozi bikenewe ariko twese nubwo dukora ntabwo tuba dufite ibyangombwa bigaragaza ko ibyo twize ese ntanu ushobora kubona ibiraka cyangwa wahisemo kwibera indangamirwa ari ushobora kubona amafaranga mu buryo bworoshye akazi ubwo nyine njya gushaka akazi nka kabura bansaba impamyabumenyi nahisemo kwisyagira nitoragurira ibipipire banzureke uyu mama arabanza twibwire aradukijije ku mayange imibereho abayemo hano mura papa wanjye ahangaha imibereho yawe ni danje kandi abantu baraje bagusanga nabo ari abajura nawe wantu uri umujura ukamwiba mbere yo kujya akwibe akaza ashaka ngo ituru ngo niki niki noneho wamubona mbere niwe yatwara mbere cyangwa telefone ukayitwara mbere ye mvukira hano ndahazi bose ni abantu babarara nabarara bose ni abajura iyo umubonye mbere nawe ubitwara mbere ariko ntabwo utwara imbere we nicyo wiyemeje mbega kubatanga avansi nyine baza basanga nanjye nkabakira nkabona abajura bajyana bashaka kwibana ukuntu ni iki kuva se watangira uyu mwuga wawe uvangavanze icyo umaze kwigezaho ni iki njyewe abana bari kwiga muri segonderi mfite inama nangamo sosiyete ndi kwiteganyiriza umwana nabyo bangana n'abangaba bari kwiga mbese urifuza ko abarezi bajya baza bakugana nawe nyine ukabatuburira oya nacuruza bikemera ariko bose nabarara ucuruza iki mbafite icyo kunywa mu rugo hari byeri noresi peti mitsingi marisha none nta gitanda umuntu yabona ari nk'umushyitsi iyo bamaze kunywa baranyiyongoza bakajya aho bashaka utatubwiye uko witwa kugira ngo n'abashyitsi bavuye hirya no hino no muri diaspora bajye bagusura nitwa adije muri hananwa umaze imyaka ingahe hano niho navukiye muzehe tugusanze hano rero ku muhima mu mudugudu wa tetero ahoze hitwa de bandi ese koko haracyafite ya shusho ya kera ariko ubanza utwibwe njyewe nkaba nitwa Tungimana David nkaba nshinzwe ibintu byerekeranye n'umutekano muri iki gice ubukene ntabwo ari karande yewe ntabwo ari karande ariko ni ukuvuga icyo gihe nshaka kuvuga ku rubyiruko cyangwa wenda nanjye ubundi mfite imyaka 46 ariko ni ukuvuga ngo umugore wanjye urumva umugore wanjye njyewe nkiva muri sudani hariya umugore wanjye yandinze twari twaragoze hari mu gasabo ariko nyigura mu buryo butandukanye ni ukuvuga ngo inzu baje kuyihindura ngo ni iy'umuryango ariko kugeza icyo gihe bayidukuyemo bayidukuramo 2017
kugeza amagingo nanjye ndi manga manga no mugore ntawe mbana nawe ariko abana mbana nabo abana bariga ariko nabuze ubushobozi na mugore ari umugore sinzi yapa akurumva makuru ye amakuru ntago njya nyumva ariko nyumva ko aba mu Bugande simbizi yagiye gupagasa yagiye gupagasa nimba yarabonye umugabo simbizi ariko icyo nasabaga icyo ubuvugizi bwacu bwacu twaba dufite pe demo banga ntago yigira gaciro hano mu mudugutu urajya gusaba yenda niyo gira inka kubera yenda se ushobora kubuturuka mu cyaro ariko yankagira inka ntuyihabwe wajya hari ngo uvuga ati yenda sereka ndebe yenda ko yenda naba mbonye uruhengekero rw'abana yenda hano bajya kuba ati reka reka ati wakoreye igihugu ishuro nyishe genda urebe igihugu cyakugize umusirikare kiguhe aho utura ugasanga natwe nta buvugizi dufite mwajya mutuvuganira ibyo gushaka ibyangombwa baragova tese wajya muri MINADEF muri MINADEF bavuga ati waratashye va mu nzira ugasanga turimo turabangamirwa birumvikana ndibaza ko cyo ntabari wenyine ufite iki kibazo nibaza ko muri manda y'imyaka itanu hari imbaraga runaka muze yagiye akoresha tuzi ko ari ahantu yagiye ahereza imidugudu aba Army Reserve Force nawe twizere yuko uzawubona ahubwo ikindi kibazo Emmanuel nk'umuntu ushinzwe umutekano hano mu itotero ko turimo kumva hari indangamirwa zivuga ko zihohoterwa zigahohoterwa n'abanyerondo icyo kintu urakivuga wiki icyo kintu rero cy'abanyerondo rosase ni ukuvuga ngo hano umunyerondo apanga akazi iyo bamupanze akazi ni ukuvuga ngo hano hari ahantu haba hatemerewe gucururizwa urumva none iyo babishyize imbere y'umucuruzi hariya wishyura ni ukuvuga ngo icyo gihe we atanga ibibazo hari avuga ati ese ko twishyura tukabona abantu baducuruza imbere ni ukuvuga ngo bari bafashe umwanya wo kubashyira mu isoko hariya ryisanzuye ryo kugira ngo nabo bahabwe uburenganzira ababyeyi hano baracuruza pe bashaka amaramuko ariko bari bacuruza inyanya n'umubiri wabo ariko ni ukuvuga ngo mu rwego rw'iyo sisiteme tugezemo barimo barashaka kubashyira muri sisiteme yo kugira ngo bajye muri iriya soko ryahariya yenda niyo ngoboka niyo yanaza bakaba babona aho bashinga icyo kibanza hari abishyura 120,000 ngira ngo bya buri mwaka ariko ayo mafaranga leta yari yavuze yuko igomba kubakura mu bwigunge barimo ikabatoranyiriza isoko hariya noneho bakabona uburyo bacuruza icyo kintu noneho rero nimba ushinzwe umutekano amanutse hariya bakamuvuza amadebe urumva nk'ubuye nk'ejo hari umudaso babangamiye ariko kubera umudaso nawe aba yapanzwe akazi nta muntu ajya aba yahohota abahukano arabakubita abagore baramukubita ingofero barazimwambura ni ukuvuga ngo icyo gihe ariko kubera leta irimo ibateganyiriza ahantu ho kujya gucururiza ntabwo bo babyumva bo bashaka kugira ngo bagaragaze yuko bafite imbaraga kandi ko umugore yahawe ijambo yego umugore yahawe ijambo ariko noneho ni ukuvuga ngo ugiyewe nimba mpawe ako kazi ko kugira ngo ba bagore tubashyire mu isoko hariya igishoro leta ejo bundi ngo ugiye kukibaho kugira ngo bave mu bwigunge hariya noneho bwabo ubushobozi bwabo nabwo babugaragaze ariko nimba uzacuruza inyanya ugacuruza no ku gitsina ntabwo bizahura nyuma yo kumva ubuhamya bw'izi ndangamirwa indangamirwa zatubwiye yuko leta y'u rwanda leta y'ubumwe ishoboye kubafasha ikaba igishoro gifatika bashobora kuva muri uyu mwuga kugira ngo nabo imyuga yabo igende neza hari abatubwiye yuko bacuruza udutaro ariko bahora bahohotera n'abashinzwe umutekano tubabwira ariko yuko leta y'u rwanda yakoze uko ishoboye kugira ngo ibabumbire mu mashyirahamwe mu makoperative bacuruze urumva biracyari imbogamizi naho ku ruhande rw'abasore benshi twabonye usibye ko nabo ubona ko babaswe n'ibiyobyabwenge ariko muri bo arimo bavuga ko bakoresha amaboko yabo kugira ngo bashobore kubaho kandi bajyane mu mujyi umwe w'iterambere n'abandi bantu shuti bakunze rero ba Sky Post TV aho muri hose mukomeze mukore subscribe mukore like na comment murakagira amahoro y'imana nakagaruka.